Tubahe ikaze. Umubiri wacu ugizwe n'ingingo nyinshi. Iyo rumwe muri izo ngingo ruhuye n'ikibazo cyangwa se uburwayi, umubiri wacu wose urazahara. Rimwe na rimwe umuntu akaba yanapfa. Umwijima ni urugingo runini ruherereye mu rubavu rw'iburyo, ukaba ushinzwe gukora amatembabuzi yitwa bile adufasha muri digestion. Ushinzwe kandi kuyungurura no gukura uburozi mu mubiri wacu. Uyu munsi urasobanukirwa n'indwara y'umwijima, umenye ibimenyetso byakwereka ko uyirwaye, kandi ikindi uramenya ibyo kurya byagufasha kugira ngo umwijima wawe ubashe kumera neza. Indwara y'umwijima iri mu bwoko bwinshi. Ubwoko bwa mbere ni indwara y'umwijima yo mu bwoko bwa B. Iyo ndwara y'umwijima yo mu bwoko bwa B ikaba yandurira mu maraso ndetse no mu matembabuzi. Iyo uyifite ahuye agakora imibonano mpuzabitsina n'utayifite, ashobora kuba yakwandura. Ikindi kandi, gutizanya ibikoresho bikomeretsa nabyo bishobora kuba byatuma uwanduye ayanduza utarayandura. Ikindi kandi, iyi ndwara y'umwijima yo mu bwoko bwa B, umubyeyi ashobora kuyanduza umwana igihe amubyara. Iyi ndwara y'umwijima yo mu bwoko bwa B ikaba iterwa na virusi yitwa HBV, aribyo bivuga Hepatite B virus. Iyo iyo ndwara utayivuje neza ngo ibashe gukira, ushobora guhura n'ikibazo cyo kurwara kanseri y'umwijima, cyangwa se umwijima wawe ukaba wahagarara burundu, ukaba wakurizaho urupfu. Indwara y'umwijima yo mu bwoko bwa kabiri ni indwara y'umwijima yitwa Hepatite C. Iyo ndwara ikaba iterwa na virusi yitwa HCV, iyo virusi ikaba yandura igihe umuntu akoze imibonano mpuzabitsina n'umuntu utayanduye, uyanduye agakora imibonano mpuzabitsina n'utayanduye, ikaba yandurira mu maraso. Utivuje iyo ndwara neza, nanone ushobora kugira ikibazo cya kanseri y'umwijima, ndetse ukaba wanapfa igihe umwijima wawe utabashije gukomeza gukora. Ngiye kubabwira kuri Hepatite D. Hepatite B uyirwara nuba wararwaye indwara ya Hepatite B mbere, niwe uba ufite ibyago byinshi byo kuba yarwara indwara ya Hepatite D. Iyi ndwara ya Hepatite D n'ubundi yandura nk'uko Hepatite B yandura, nk'uko twabibabwiye mbere, yandurira mu matembabuzi cyangwa se mu maraso. Hariho nanone Hepatite E. Iyi Hepatite E nayo ikaba yandura igihe wanyweye amazi. Iyi Hepatite E yandura igihe wanyweye amazi cyangwa ukarya ibiryo byandujwe na virusi zavuye mu myanda yo mu musarani. Aha rero kuri Hepatite E murumva ko iterwa n'umwanda. Ni ahawe rero kugira ngo ubashe kuyirinda. Hari ibimenyetso zino hepatite zombi zose zihuriyeho. Icya mbere, uwarwaye hepatite ashobora kugira umunaniro ukabije, agahura n'ikibazo cy'ibicurane, kwihagarika inkari zijimye, kubabara mu nda, kubura ubushake bwo kurya, agatakaza ibiro mu buryo budasobanutse, ndetse uruhu n'amaso ye bikaba umuhondo. Nubwo twabibonye ko hepatite zose ari mbi ku mubiri w'umuntu, ariko iyo uzitangiriye hakiri kare ukabasha kuba wakwivuza, zibasha gukira. Hano rero ubushakashatsi butugira inama bw'ibyo kurya dushobora gufata bikaba byafasha umwijima wacu gukora neza. Icya mbere bavuga ni ikawa. Ikawa kuyinywa birinda umwijima kuba wakwatakwa na virusi zigiye zitandukanye. Icya kabiri ubushakashatsi butubwira ni ukunywa icyayi cy'icyatsi cyangwa se green tea. Green ikaba igenda ikagabanya ibinure byataka umwijima, hanyuma ukabasha kuba wamera neza. Ubushakashatsi kandi butugira inama yo gufata jus ya beterave, kubera ko jus ya beterave ifite antioxidant yitwa bétalaïne, iyo ikaba ifasha umwijima wacu kumera neza. Ubushakashatsi kandi butubwira ko kurya broccoli kenshi nabyo byongera amaraso mu mwijima, hanyuma umwijima ukabasha kuba wakora neza. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kurya voka ari byiza ku mwijima kubera ko voka ifite antioxidant kandi ikagira ubushobozi bwo gusohora imyanda mu mubiri, bityo bigatuma umwijima ubasha kumera neza. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kurya ubuki nabyo ari byiza. Niba udukurikiye, ushobora kuba ukoresha ubuki ariko utazi neza ko ubuki bwagira akamaro ku mwijima wawe. Ubwo rero koresha ubuki kenshi, bizatuma umwijima wawe ubasha kumera neza. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kurya tungurusumu nabyo ari byiza ku mwijima kubera ko tungurusumu zifitemo intungamubiri zirinda umwijima kuba wakwangirika. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kurya urubuto rwa pamplemousse ari byiza. Ku bataruzi, urubuto rwa pamplemousse rujya gusa n'icunga. Uru rubuto rukaba rwifitemo vitamine C ndetse na antioxidant. Ibyo bikaba byafasha umwijima wawe kuba wamera neza. Ubushakashatsi kandi buvuga ko imboga rwatsi nazo ari nziza ku mwijima kubera ko imboga rwatsi zifasha mu igogorwa, bikorohereza umwijima kuba wakura imyanda mu mubiri. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kurya indimu nabyo ari byiza ku mwijima kubera ko indimu nayo igira uruhare mu gukorwa kw'indurwe, ariyo bita bile, bityo bikorohereza umwijima akazi. Ubushakashatsi kandi buvuga ko nanone kurya ibijumba ari byiza ku mwijima. Hari abantu benshi basuzugura kurya ibijumba, ariko kurya ibijumba nabyo byafasha umwijima kumera neza. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kurya ubunyobwa nabyo ari byiza ku mwijima kubera ko ubunyobwa nabwo bwafasha umwijima wacu kumera neza. Ubushakashatsi kandi butubwira ko kurya amafi akungahaye ku mavuta cyangwa se yifitemo amavuta ari byiza kubera ko ayo mafi afite omega 3, kandi omega 3 ikaba ari nziza ku mwijima. Ubushakashatsi kandi butugira inama yo gukoresha amavuta ya olive kubera ko aya mavuta ya olive akaba agabanya urugero rw'amavuta mu mwijima. Aho kugira ngo dukoreshe andi mavuta, byaba byiza dukoresheje ano mavuta ya olive kubera ko yafasha umwijima wacu. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kurya épinards kenshi ari byiza kubera ko épinards nayo ifite antioxidant, kandi iyo antioxidant ikaba ifasha umwijima wacu kuba wamera neza. Ikintu cy'ingenzi tugomba kumenya niba twifuza ko umwijima wacu uguma umeze neza, twihatire kunywa amazi menshi kubera ko amazi ni meza haba ku mwijima ndetse no mu zindi ngingo z'umubiri wacu. Kugira ngo twirinde iki kibazo cy'umwijima, twumvishe ibyo tugomba kwitaho. Ni ahacu rero kugira ngo tubashe kucyamagana. Turabashimiye kuba mwakuriye iki kiganiro, tubibutsa gukora subscribe ku batarayikora ndetse no kumanuka hasi muri comment mukatubwira niba hari icyo mubona twahindura cyangwa niba hari ikindi kiganiro mwifuza ko twabagezaho, kubera ko duhari ku bwanyu. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.